niho ucira umuntu mu kanwa. But you can breathe using the you can breathe n'umunwa. How? So that means ugomba kwiyaka uwo muri gukisingana. Like when I kiss, because I'm a very good kisser. Like I can tell. So I kiss and I use my mouth, right? And then after, when I'm kissing, I don't breathe. Same. And then I take a pause and I'm like, and I kiss again. What? And so okay. Nuko nyabivuga first of all abahungu b'abanyarwanda iyo umuntu avuze ikintu nimukabyumve mu buryo buri negative, ahubwo niba wumva ufite iryo kosa urikosore. Kube abahungu benshi bo mu banyarwanda ntago bazi gukisingana. Abantu benshi ntago bazi gukisinga. Yeah, plus first of all ikintu ukwiye kwirinda uri gukisingana ntago amenyo ese muzana amenyo uri kurya igisheke vipi zana that's all ntago amenyo ajya mu gukisinga. Ariko like do the same as ubwire umbwira like when did you come waje Kigali ryari? Naje Kigali 2019 irangira. Ejo bundi. Yeah, so ikindi kintu ni mujya gukisingana mwa basore mwe mwavoidinga amacandwe, nta muntu uje kurwara indwara zo mu kanwa. Hari abantu mugira amacandwe menshi wajya ngo mufite ahandi hantu muyakura. Babwi igenda bizi. Ko mugashiramo gute? Kwigishe pe abakungu bari hano bashaka amasomo Nukura amenyo nicyo kintu bavangamo cyane, which is bad, really bad. Kandi oh wow, baranyita umuntu wundi. No, ibyo byari bya abantu barahumutse. Ikindi kintu abahungu bo mu Rwanda bagira gitaninga off abakobwa. Je byo ngibyo mbikura mu bakobwa tuganira, ntago nje mbasha kugera kuri abo bahungu bose. Niba uzi kuri gukisinga umukobwa waye abahungu bahita birukira gukora hasi, gukora mu mapantaro. Ujye kubita umuntu ku munwa ugahita ushora ukuboko hasi. Godifa. Yo. Uyu niwe mugore wa Ddumba neza. Uyu niwe mugore wa Ddumba neza namubonye nahageze. Neza. Asiko wavuga nta kintu utinya kuvuga nawe nuko nkanjye. Nje bipfa kuba bitarimo kubahuka abantu gusa. Rose Eva. Karam. Kumanuka hasi ntago bajya gushaka kureba. Yeah. Deba bakobwa hano barabizi muri barandika ngo niko bimeze. So when am I supposed to gushaka kumva hasi ni nige kingana gute ndimo ndasomana kugira ngo ntangire kumva hasi kugira ngo ajye kubyutsa Venantia. So niyo mpamvu bavuga ngo body language irakonta, umubiri w'umukobwa wakakuyoboye icyo ukora. Katuvuge body language yawe iraza kubigenza iti. So n'urugero first of all ukuntu umukobwa ahumeka nicyo cyakumvisha ko hari ikintu uri gukora. Okay. Uyu munsi urabyemera. Abahumeka gute? Ntago mbizi nyine basi sinzi iminota wakoresha bitewe nuko wowe utekereza. Ikindi abahungu b'abanyarwanda kenshi ntago bazi gutuma abagore baba satisfait. Abahungu bashaka kuba satisfait mbere yuko abakobwa baba satisfait. Ako hari abakobwa muri comment bavuze ikintu like abahungu I guess n'abahungu ngo hari n'abakobwa which is true bamaze kubinkora, hari n'abakobwa bihuta nabo bakagenda mu pantaro. Thank you. So iyo umukobwa
abagabo muba mugomba gutuma tuba satisfait, niyo mpamvu ugomba kugendera ku mubiri w'umukobwa uburyo ashaka, aho haba habayeho misunderstanding muba mutaraganiriye. I see. Njyewe meruka umukobwa yatangiye kunsopa vuba ndabitiye. Oya ariko umukobwa yakumanutse wowe hereza umugore control, like mureka control igihe, like moment murimo muha umwanya. So wowe are you the controller cyangwa like you No, ntago ndi selfish. No, I mean, but like sometimes girls, the how you, if you're not selfish, then how you do it? Because they are abakobwa nyine ba like umubona ko ibyo arimo arakora ameze nk'abizi, you know, from that to that arimo arabikora. She comes first of all, she starts kissing you before you start, and then if she's going to give you head, she's gonna go give you head before, you know, nichi, and then she's gonna know when she's gonna stop to give head kugira ngo, you know, atangire ibyo ashaka byose. You know what I mean? Nje nago ngenda like for the first time ngaba ari kuvuga byose bibi, ngenda mfataho vase buhoro buhoro ku buryo ngendegura ikibuga kare cyane. Ntegura ikibuga kare cyane. Yeah, so nago nyine yo kubera ukuntu ntekereza cyane ikoza akantu gatoya mbere yuko hari ikintu kibaho, nibwo menya ko diri hari. Ibigo bitangiye kuguhamagara bigwire wabonye umugabo. Bakubonye ubu bambonye ko niyanitse hano. Kwiyanika se kwiyanika n'ibiki kwiyanika. Niko nasanze undusha no kwiyanika. Ariko kuba icyo abantu bajya bandinganya amano, uziko abantu babonanye n'umuntu nanjye bayita ibintambara. Nge noneho nkunda kuba interested muri ba bantu nyine batazwi true color, nkuko nyine buri muntu wese agufata ukundi kuntu. Birankorera nyine kuko ngiye mvuga ati nzaba umunyamahirwe yo kumenya Ddumba wa nyawe. Eva, I'm telling you ngo bugo mo said you singer. No, I'm just saying. You keep giving me hopes. Yewe, irunga kari kwa kumurira. Afite ikirunga hari. No. Niko, you keep giving me hopes. No, turi kuganira. Se mu biganiro se so bitangirira. You know, you never know. No. Aka no disa abanyarwanda. Ndabakunda cyane. Abanyarwanda ari ikindi kintu bataratandukanya kumenya relationship na situationship. Okay, yeah. Relationship na situationship. Tandukanya rega every hano kwigisha no kugira njena. So, harimo abakobwa nyine ugasanga wirirwa like touchy n'umuntu, kandi touchy ntago imininze ko umuntu muri mu rukundo. Situationship ni ahantu ushobora gukora sex n'umuntu mukajyana muri party, you know, ariyo ngira ngo bita hit and run, ariko hari abantu benshi bayigira relationship. So situationship also can be mushobora no kuba mubonana from time. Fuck buddies. Yeah, friend for benefit. Yeah. Friends with benefit can be a situation. There abahungu b'abanyarwanda ntago understanding iriya situation. Kaba muyirimo mugahurira ahantu nk'ahantu muri pari, byageraho rimwe na rimwe ugasanga ari kudisturbing uri kumwe n'abandi bantu. Akanagufuhira bya danje, akajya agenda abwira n'abajama be ngo kiracyana n'icyanjye ngo dukora ibi bra bra bra. Ariko itora abakobwa nibo babikora cyane. Tugerezo bikire ku banyarwanda, ntago ari abanyarwanda ndakubujije, ariko abanyarwanda twaragowe. Oya, ntago mba ndi kuvuga abantu bose, nyine abantu biyumva nabari muri iyo. Muri iyo cyane. So abakobwa sibo bajya babikora cyane, umukobwa umutamo rimwe akagusanga kongera akaguha akagafuha. Gose. Akobwa that's iyo ni. Yo, abahungu rero nibo basigaye ba. Ibyo dukora iwacu ni byinshi. Ibihe? Nase umeze gute?
Ndaho shfu. Ubitekerezo uravuga ibikambyihoreye. Yeah. Gusa ikintu cya mbere abagabo muri rusange mureke kuduhereza inshingano zitari izacu mu gitanda muri supposed ko mubona ko neza twabaye satisfait kurusha uko mwebwe mwabaye satisfait. Nubwo urimo uravuga ngo abakobwa n'abagabo n'abagore batagesoma. Abagabo nyine abagabo muri iyi minsi bari selfish. Yashaka kwikorera ibyo akora akagenda bla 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 ntago. Ni gute ntaba selfish? Like what am I supposed to do? Because sometimes njyewe iyo mbonye nshukwe mba nzi ko nza kuza iyo unyemereye shiremo gende. Sorry pana kugenda nshobora no kuhaguma aho ngaho ariko. So how about me? No, like nujya wumva abatipe bajya barimo baravuga ati narangiza gurihe. Yeah. Umbwiye gutyo I swear God narindira papa wawe akaba ari utuma nkaminga. Warindira papa wawe warindira papa w'umuniga akaba ari we. Yes, yeah. If you broke my heart, I will date your father. Yeah. Do, bakubwiye. Nanjye ntabwo nabona. No, nago ujya wumva abakobwa bavuga shanga uriya mutipe nta kigenda. Akenshi ntabwo uba ari uko uri nta kigenda ni ukuri abagabo akenshi muri selfish. No, that was okay. Ariko akantu ka papa niko oya rwari urugero rwari ukumva ukuntu waba umbabaje. None se kankubaze. So like I don't know, I cannot control uburyohe, like you know it's very warm inside there. Like yes, I would nakaba nshaka kabisa like gutinda n'iki nkagutindaho n'ibiki, but like sinzi ukuntu bigenze control like yanze ndarangije. Like what am I gonna do? Like kubera icyo ndakarira cyangwa kubera icyo bigira ibintu byadanje. Ndakurakarira kuko ntago twakominitse, ntago wambwiye uburyo nyine ushaka so bad, ntago nyine waje ushaka kunyurira kuko wowe of course uri selfish urashaka wowe urangize. So how about me? Ese umuntu abicontrollinga gute? Abagabirga sometimes abagona nubwo bazi ukuntu babikora. Ese ubundi first of all washukuye he like ubwo bushuye wabukuye he? Ntitwari turi kumwe cyangwa waje ubuzanye? Jewe ngo ndabugufitiye. Oya. Kandi nari kumwe nawe. No, that's the point. Waje ufite ubushake cyangwa ubushatse? Naje mfite hari ubwo se navuze ko like abakobwa nubeshe muzi ko abakobwa hano Eva afite point kuko akunze umuntu wamwiyumvishemo. So yes, ubwo bushake bwavuye. Yeah. Do First of all, mbere yuko mva ko ngiye ngomba kukumara ubwo bushuhu ufite wabukuye he? First of all ni ngiye wabuguteye. Niba ari ngiye wabuguteye so turi kuri level imwe. Turi kuri level imwe kandi hari n'igihe ushobora kuza nuzi ko hari abatipe bajya baza